turakaba ari bo banyarwanda natwe ubwabo twise abanyarwanda ati emuve turarinda mu kitsinzwe namwe tuzabasubiza uwayo umusubire w'abanyarwanda rero bakwita aba bantu bumva ko habaye gukozanya bikomeye cyane ngira ngo barwanye intambara yamaze hafi amasaha atandatu urumva ko ibyo baturage nibyo bigenda bihangirikira kuko bariya abantu ni abasivile ntago ari abasirikare nubwo ubona bitwaje intwaro nta bisirikare baba barize ahubwo ni ubugome baba barize bwo kubasha guhahira inda zabo no kwangiza by'abaturage rero habaye gusubiranamo gukomeye cyane hagati ya CM Signature ndetse na APCLC ya Javier Kalaiki ndetse ya CM Signature yari ifatanyije na FDLR ariko iyo ngiyo CM Signature ni imwe igizwe n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda iranuza CPRS ikagirwa na ba mayimayi nibyo se CPRS niyo yabajambiye karayiti igirwa na ba mayimayi niko mbese biyambuye kwitobora ba mayimayi kugira ngo bashe kumvikana bose ko ari abazalendo ariko ni aba mayimayi aribo bamwe bakomotse mu cyo bitaga ngo ni shengehunde nangwa se ba bandi bitaga na bakutimiye aribo bakunda gukoresha ngo ni burongo ya baba ngira ngo nibo bose bagiye bishyira hamwe ariko kuko bose ariko gusanga kenshi bo bakunda gufashwa na leta cyane kuko na mbere sanga leta yabaga ibahagaze kuko wasangaga abavuga urimo rw'ikinyarwanda nta gaciro bafite hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wenda usibye ko ubungubu bitewe uko na bamwe bagiye bahaguka bagashinga ibyama bakarwana bakagira gute noneho leta yabona ko ibintu biba akajagari babonye ko bimubetereze ibasumbirije ihita ibiyegereza bose ibitabo ni wazalendo ariko wa muntu n'ubundi bari basanzwe badacana uwaka birumvikana ko batacana uwaka kuko ibigaragara n'ubundi ntago ni kwa kundi bagenda bavuga ngo ni burongo ya baba uyu ni munyarwanda uko byaba kose rero n'ubundi nubwo abana bose bavuga ko ari abari kurwanya M23 ariko ibyaha byose n'ubundi mu migambi yabo cyangwa se mu bikorwa byabo kuva na kera ntago bumvikana ngo bavuge bati twebwe abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo bahuze n'abavuga ururimi rw'uruswahili cyangwa se igihunde nibyo ntabwo n'ubundi babemera nk'uko bivuze nuko wenda leta yabashatse kubakinga agasashi mu maso ikabita abantu bazalendo ariko kuva na mbere kuva muri 1992 mu bukwe bw'intambara ya magrivi na shengehunde byabaye intambara yatwaye abantu benshi cyane kandi yabaye intambara ikomeye cyane uzi ko bari inka z'abantu bishe abantu batwikira mu mazu ako kantu ya makumfuri rero niyo akirimo ahubwo nyine nibaza impamvu bahangana na mvetura kuko mvetura ntacyo yigeze bakora nubwo bahita ngo niy'abatutsi nubwo atari iy'abatutsi ahubwo ari iy'abakongomani bose bamenye ukuri barimo bagenda bahiga abatutsi ntacyo abatutsi bigeze wenda bahubanganya ku bahunde nangwa se n'ayandi moko batavuga ikinyarwanda nangwa se ngo nabo bagira icyo bahunganye ku bahutu babaga hano mu burasirazuba bwa Kongo ariko bose bakishyira nk'uko bagiye guhiga umututsi uzi ko ariyo papasi yabo barishyize hamwe munyatura na emuvetura n'abatutsi ariko ntago ari abatutsi ngo emuvetura ni abamenye ukuri n'abasobanukiye ukuri kandi abashaka gusubiza abakongomani agaciro kabo n'indangagaciro batakaje hano mu burasirazuba bwa Kongo usanga esite ya Kongo ikinshasa batabemera nk'abakongomani ahubwo ko bavuga ko n'abayitaranje n'abanyamahanga mbese ntabwo babemera so rero leta ibonye ko isungurizwa n'intare za sarambwe ni bo yose ibarondagira hamwe ibashyira hamwe kugira ngo ibashe guhangana ubundi bagire icyo bayimarira ariko uko abayemo gusubiranamo cyane ngira ngo hano tambi rwose yabaye isasu rikomeye cyane barwanira tambi barwanira gahira wa muntu abantu bazigahira bagiye kugura ibishyimbo za gahira gahera ahantu hakomeye cyane ngira ngo haba isoko rikomeye cyane bagusaba ibishyimbo amatungo inka intama ihene ingurube ndibuka kera witaga Kamuzungu niyo yajyaga kugura hari umugabo witaga Kamuzungu rwose ngo yajya kugurayo amahene menshi cyane n'ingurube akabizana za goma na za kagusa yateye imbere cyane rero gahira ni ahantu hari abarwanda soni cyane benshi cyane za tandi ariko haratsembutse naho ni bakeya ariko bakaba bavuye epfo za munsi ya za haribwe ya buta za rukweti bava za mutungu abandi bava za nyabyoro nibo bagiye bazamuka hariya rero intambara yakomeye cyane ariko ku ruhande rwa CM Signature babashe kurasa APCLS kuko hano ndabona APCLS yapfushije abarwanyi bayo 46 yo haba urugamba rukomeye noneho cyane abenshi barakomereka naho ku ruhande rwa CM Signature ndi kubona hapfuye abantu 22 makumyabiri na babiri bakomeretse cyane
urumva ko hano CMC rwose ifite imbaraga cyane kuko hari hano mu gace kabo kandi abari hari hose 99 rwose n'abarwanda foni kandi uziko ariho na FDLR batoreza ariho bari kugira ngo kuko hari ni hagati kandi asa nk'ahari mu biryo buri kimwe cyose kandi akatuye abarwanda foni benshi impamvu rwose na FDLR yashinze imizi rero nabo APCS yarasa CMC nyatura kandi batuma ari kumwe na FDLR ntabwo byakunda ngo bishoboke rwose ni bavu CMC nyatura yabashe kurasa APCS irabarasa pe barirukanka ndetse bari nabacaginga cyane ko ndikubona hano bamakuyeho imbunda mashini gani eshatu bakuraho n'imbunda za AK-47 umunane ariko twabwira abakunzi bacu kwa benshi bose bamwe ntabwo bafite n'imbunda buryo oya benshi ntabwo bafite amaguru redi n'amacumu benshi baba bafite amacumu bafite imihoro bafite mbese buri agatwa intwaro iyo ariyo yose akenshi usanga mwa biriya bice udafite imbunda bamutegeka n'ubundi kugenda ari igikundi kinini kubera ko muri za gahira aho hose benshi siko bafite imbunda ariko hari abagenda babinjiza bakavuga bati nitubona imbunda tuzayibaha ariko bakagenda nabo amacumu hari n'ababatwaza ibyo kurya hari n'abagira ute mbese ni uko nguko ukabona umubare ubaye mwinshi ariko benshi nta n'imbunda baba bafite nibyo hari abanyirango na nuza na APCS ntabwo sinzi ko izanagira iyo gusubira iwabo kuko habaye kuvuza icyo bita icyengeri kugira ngo abantu bose batangatange bavuje icyengeri bavuza amajerekani n'ingoma ngo batewe n'abahuni ngo nibarwane aho batangatange kandi uzi ko hari abavuga uri mu kinyarwanda rwose hari ababikoje ku kintu kijyanye n'intwaro kuko bazabona FDLR kandi FDLR akaba ari batoza uzi ko ari umwarimu wa mbere ukomeye cyane rero habaye kuvuza icyengeri biravusakuza cyane abantu ngo batangatange hirya no hino ngo yabwo ko abahuni kagarutse intambara ngaye nk'uko ibyabereye gahera natambi rwose hano muri teritwari ya Masisi hakomeje kubera ibintu bikomeye cyane ariko twakwibutsa ko no mu bindi bice wagiye hano za sake usanga n'ubundi gusubiranamo kuri bikomeye cyane kuko baracyafitanye y'amakonfuri kuko nabwira abakunzi bacu ko abo bita shenge hundi yishe ba rwanda fone batajijuka cyane nabicaye batwikira amazu barera ibyabo ariko nabo habaho kwihorera ona nyuma yaho magrevi nawe yarakomeye irazamuka noneho iragenda izengereza abahunde rwose irabasaba bitazapinga twibwe ko yari igena zapinga kujya kurwanayo oya zapinga za tambi za gahira za busihe za ntuza za gahongore za gasheberi za ntuza za gatare aho hose habagaho kurwana hagati y'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ndetse na shenge hunde cyangwa se na mayima icyo gihe ubu rero kuba bongeye n'ubundi kongera kurwara ni nta kintu kigishya kiba kirimo kuko kugira ngo bumvikane byo aba ari ikintu kigoye kugira ngo bahurize hamwe ni ikintu kigoye cyane kuko bavuga bati byanze bikunze twebwe turarwana n'abangaba n'abasiko iyi ni burongo ya baba ugasanga basubiranyemo cyane ku buryo budasanzwe bivuze rero ko byanze bikunze imyumvikanire n'aba ngaba itazigera na rimwe iba dore ko za magirivi zabayeho habaho kurwana ndetse za shenge hunde numva zabayeho kera nabwo zibaho kurwana barwana bavuga bati abanyarwanda nibave ku butaka bwacu ari nabyo n'ubu ngubu biri kuko ni ukuvuga ngo niba abandandi barahisemo kuvuga ngo nibafata uwo mu Rwanda fone bamwice bamurye nabyo bivusobanuye ko n'ubundi ya ndirimbo yabo yanyitirizo yabo ni ya yindi yo kuvuga ati ni burongo ya baba ntabwo bashaka ko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakomeza kuba muri uburasirazuba bwa Kongo nibyo nka biriya byo abana niba ari gukora urabona ko ni ibintu by'ubugome ni ibintu ndengakamere bari gufata abantu bakabatera amabuye bakabatwika bakabarya bakabotsa ibikorwa bibi cyane abagore bakabasambanya ndetse bakabanyiza ku myanya y'ibanga biri gukorwa na bariya bantu batavuga ikinyarwanda ariko rwose nubwo babibumbira muri wazarendo ariko bafite nyuma kumfura akomeye cyane urumva ko hazabaho gukomera cyane nangwa se guhagarara hagati nangwa se gusobanura cyane kuko urabona ko biriya bice M23 iramutse ibyigaruriye habaho gusobanura cyane nubwo M23 kandi ntitekereza ko iyo irabishoboye ntabwo ari nka guverinoma ya Kongo guverinoma ya Kongo ni igenda irushaho kugenda itandukanya abantu ibacamo ibasepara buri kimwe cyose kuko ubona ko ariyo yagize n'amoko ngayo nk'uko rero abavuga mu rurimi rw'ikinyarwanda nayo niyo mpamvu ubona hano muri teritwari ya Masisi bamwe batangiye kugenda basobanukirwa bamwe batangiye kwiyunga kuri M23 kugira ngo babashe kugarura indangagaciro zabo
ndetse bakabona ko n'ibyo barwanira bitabona abazayendo nta kamaro kabo n'ubwo bose batarazamura imyumvire ariko ngira ngo imyumvire zakomeza zamuka nta mwana ukora amakuru yamuntu yuzura ingobyi akaba ari kanzi gakomeye emuventi wayo iri kugenda ikora ngo ari nk'uko intambara yageze hari azatambe na za gahera abari gusubiranamo kwa CMC Nyatura bari kumwe na FDLR hamwe na APCLS ya Janvier Kalaiki yuko aba iyo na gahene uvuze rero ikintu cyo kuvuga ngo M23 niramuka wende fashe biriya bice ngo hazabaho kuba wenda yagira bihita binyirukansa kunuza ku makuru turi kugenda dufata yuko urabona ko M23 yafashe za Kanyabayonga za Kikuku za nuza za Vicumbi turi duce twose za Kirumba zigeze zira hafi za Rubero abandandi benshi kuko bo bahita babona ikintu hakiri kare ntabwo babanza gushidikanya no kugira kabona nubwo bagira ibintu by'amoko ariko ntabwo kenshi batakaza igihe cyabo cyo gutekereza ngo mbese turakora iki turabe benshi rero bakaba bamaze kwinjira muri M23 gufatanya nayo mu gihe banyatura abavuga ururimi rw'ikinyarwanda barimo waza rendo bagikomeje n'ubundi kugira yagenga bitekerezo gutekereza ati M23 ni abatutsi biki n'ibiki rero bivuze ngo uko abenshi bizinjira muri M23 niko n'ubundi bazaba bafite rya jambo mu gihe abandi bagikomeje gutakaza igihe cyabo na FDLR batekereza bati abara n'abana abatutsi M23 n'abatutsi mu gihe nta atari kuvuga ngo abantu nza aba ba M23 barimo amoko atandukanye kandi nabo ubwabo bavuga bati nta moko dufite nta tribalisme tugomba kugira ibi byose rero kumva kuba abandandi bo bashobora kwinjira bakavuga bati twebwe twiyumaje gufatanya na M23 abazarendo bagakomeza kugenda bagirana iyo tribalisme yo kuvuga bati noneho murabizi n'ikindi twebwe tugomba kubana na M23 ahubwo bagakomeza kubana na FDLR burya ni ugutakaza igihe kinini cyane cyo kuba bakagombye kuba bakwinjira na M23 bagafatanya kubaka Noru Kivu ndetse na Side Kivu kugira ngo noneho bafatanyirize hamwe ku mujyi umwe no kuba bashobora kuzaba baringaniye no mu buyobozi bwa M23 nibyo ibyo nkuko bivuze bwana Colonel Nanga yabigarutseho mu gusoza icyiciro cya 8 cy'abakata cyabereye hariya muri teritwari y'icuru ngira ngo na Jena Sultan Makenga nawe yabashe kubivuga aravuga ati mwibuke ko Kongo yasenywe nyuma y'imyaka 50 na 30 kuyubaka rero zadusaba imbaraga nyinshi kandi imbaraga ni mwebwe ubona ko Kongo yamunzwe na ruswa imungwa y'ingengabitekerezo igihe imungwa na tribalisme byarabahaye rero nkuko wabivuze cyane na Nanga nawe yabigarutseho cyane avuga ati Kongo bakwana natwe nta bandi bazayubaka ni twebwe imbaraga zacu ntidushyiramo rwose tuzabasha kubaka ngo ku nzima buri mukomani wese yishyire yizane uri bita Colonel Muhindo Muhindo wa M23 yadukugira bitaka Kayina nawe yaravuze ati rwose turashaka kugira ngo abakomani bose ntagire umuntu yumva nk'umuntu kandi ntagire umuntu yumva nk'umuhutu nangwa umutembo nangwa se umurega nangwa umunyanga ngo ahubwo nangwa se umututsi ngo ahubwo wese buri wese yumve nk'umukomani icyo gihe turamuka tubikoze gutyo tuzaca ubuhunzi kandi tuzaca ubupanga ari nta mukomani uzongera gupanga ndetse nk'umukomani kuko tuzatwubatse ubumwe kuko ibyo kuvuga ngo Kongo ngo ni ilishe ahubwo cyo tuvuga ngo Kongo pays député ilishe député kuko usanga abadepute ari bo bahembwa menshi bahembwa 20,000,000 by'amadolari ariko ugasanga abakongomani hasi rwose barapfuye barashize bari na gisegite ahembwa hafi ngira ngo amafaranga menshi cyane muri kugeza muri 19,920,000 ahembwa ku kwezi nari ku mwaka simbizi bakora amafaranga menshi cyane ahembwa bakora amafaranga kugenda bari gukomeza kugenda biguza umutungo ndavuga abayobozi ba Kongo ariko abaturage usanga nibo bari kwagwamo kuko bigize barusarura mu nduru rero nk'uko bivuze abana ndi barabyumvise bamwe bagenda babyumva nuko hari bamwe bagifite imyumvire ikiritse rero genda batwika abantu ariko rero twavuga nka Kayina havuye abantu ijana birimo abasore ijana birimo kuri M23 wumva ko nabo bamwe bagiye bahora ba mayimayi abo bita Kirumba nabo habera inama ikomeye cyane ngira ngo M23 kugenda yubaka kuri ibijyanye na CCLG igenda ikora inama hirya no hino izamuraye icengeza amatwara niyo mpamvu uri kubona bigenda yibuka n'amaboko menshi yaba abanyamakuru bakomeye abapalugu bakomeye wumva ko abantu bagenda bumva icyo M23 rwanira na wumva ko hakaba hari
harabonetse abasore na winga muri Muventura mbese dufashe Kinumba tugafata Kanyabayonga tugafata Kaina haranose bagiye bakoresha inama rwa ngo habonetse abantu 500 binjira mu ntare za Sarambwe bajya kwinga mu ntare za Sarambwe kugira ngo bakomeze gufatanya nabo noneho urumva ko ndetse na societe civile mu biriya bice ikaba none uri gukangurira abaturage rwose kugira ngo bafatanye n'iza Sarambwe kuko ko hari mu Ventura hashyize ubuyobozi buhamye kandi bukomeye cyane ikabasaba ngo buri wese azajya akora icyo ashaka ku amasaha 24 kuri 28 kandi bose imbeho mu kongomani urumva ko na societe civile mu biriya bice mu bice mu Ventura agiye yigarurira rwose nabo batangiye kuzamura imyumvire urumva ko batangiye gusansibiriza abaturage kandi twabibutsa ko societe civile ari ijwi ry'abaturage inama sizwi rya rubanda ariko atari rubanda badepite ijwi ry'abaturage bibumbiye bakaba yo bita societe civile urumva ko abantu bose rwose mbwe turi gukora akazi bravo mu Ventura iri guca amacakubiri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Reka rero tuvuge ngo bravo M23 ari nako kandi tunyarukira kuri icyo bita ngo South Africa yongereye ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Nibyo nkuko bivuze South Africa yongereye ingabo muri burasirazuba bwa Congo twabwira abakunzi bacu kuva Sadeke na se South Africa yaza mu burasirazuba bwa Congo ngira ngo kuno ko yamezi atandatu arashize ngira ngo arindwi agiye kurangira nayo ariko ntacyo yigeze igeraho uzi ko bari fosinze ku rwego rwa gisirikare ku rwego rw'ibikoresho na buri kimwe cyose kandi kuko ntacyo yabimye rero bakaba tuvugana nimugoroba bakaba bageze hariya ku kibuga mpuzamahanga cya Goma Afrika bagira kuri 600 nibazanye na drone 10 bazajya bakoresha kuko babonye ko M23 ikomeje kubazengereza ibarasa kandi bamenye ko na M23 ifite drone rero bakaba bazanye na drone rwose kugira ngo ujye ubasha guhangana n'intare za Sarambwe. Ni ukuvuga ngo bo imyiteguro irakurarimbanije ntago bacika intege kuba hari abasirikare babo bagenda bahatakariza ubuzima ari nako kandi bagerageza amahirwe ryo kuba basunika M23 ariko bikanga bigasa naho ari ugukomanga ku rutare. Ibi rero kuba bazanye ingabo zikabakaba muri 500 n'ibikoresho bivuze ko byanze bikunze nabo biyemeje kongera kujya mu mirwano na M23 guhangana bitavugwa kugira ngo hari habeho kwishyura mu gihe na M23 mu by'ukuri aka gahenge katanzwe burya karimo karategura ni nko kuza gutangira bundi bushyashya cyangwa se kwiyunga kwikusanya no kugira ngo barebe uko bahangana mu buryo nyabo bivuze ngo ubu ngubu intambara nyirizina igiye kwinjira mu burasirazuba bwa Congo kubera ko yaba ari M23 iriteguye yaba ari FARDC iriteguye abafatanyabikorwa bayo bariteguye intwaro zirimo ziratyazwa ku buryo bavuga bati byanze bikunze isaha n'isaha igiye kano gahenge gashobora kuba katakubahirizwa cyangwa se akarangira habaho gusekurana biri bya bindi bya nyabyo tukumva urugamba nyirizina uriya mu by'ukuri ugereranyije hano imbere agiye kuzaba ikintu bita imiripuko ku rwego rwo hejuru ubona ko harimo kwitegura ku mpande zombi noneho n'ikindi kintu kiyongeyeho FARDC igikoresho icyo bita wazarende ukakubwira CSRF noneho FARDC ikagenda yihumbiye ngo ni wazarendo noneho bakakuraza kuri Muventura bajya kuraza kuri Muventura Muventura yabahondagura yabasubizwa bakabahondagura bagahita bango Muventura ngo niyo yabiyoye CSRF ariko mu by'ukuri gasana n'undi wazarendo bayoborwa na leta ntabwo wazarendo biyobora amategeko ntabwo biyobora kuko ntabwo bagenda ngo bajye ku rugamba batari kumwe na FARDC byanze bikunze wazarendo ibiri kumwe na FARDC niyihereza amategeko niyihereza kumantuza oda yo kuvuga ati rero bamaze guhaga bakubise ka kanyanga n'iki bati rero hari amugende mugerageze murase turebe igiza kuvayo ubundi baramutse barashe bakumva ntawe basubije nzi neza ko bashobora gukomeza kwa divasinga kuko baba batekereza ati M23 ntayiri ku murongo ntayiri hano muri iyi defense M23 ntayiri muri aka gace ahubwo kuva turashe akaba atadusubije tujye imbere gato ari nako kenshi M23 ikunze gukoresha iyi tekinike bakaza bakarasa ikabihorera barangiza bakavuga ati noneho ba bantu ntabahari wenda bagiye za Kanyabayonga cyangwa bagiye za Gatare kurwana iyo ngiyo bajya bakabareka bakinjira
mu kugera ngo imbere rero bagahura n'ubuvuga gusengera ufa rw'amasasu n'iyo kenshi wazari ndigende ipfica abantu benshi ku buryo budasanzwe bitewe nuko bizera cya kintu cyo kuvuga ati rero murabizi n'ikindi M23 ntagiri muri aka gace ahubwo reka tugirute twatake nibyo nkuko bivuze ngira ngo ku ruhande rwa M23 bari kumbere ikomeza kwisuganya nanga se bakwiyoganiza cyane ko urabona ko mu bice byose movement iragaragara ko harimo kwiyongera kw'abasirikare ndetse n'ibikoresho kandi intwaro zahambaye kuko urabona nka za sake hano mu kibaya hamaze kugira abakomando bakomeye cyane ba M23 ngira ngo yaba ku ruhande rwa leta nabo bari kwikusanya ku bijyanye n'intwaro urumva ko n'aba South Africa bateyemo ariko ngira ngo tukiri aho ngaho kwira ngo tubashe kugira neza ko ba South Africa hariya nubwo wenda tuba tukivuga kuri FARDC ikomeza kugenda ivyora CCF none kugira ngo kabone itabaza yakora yajya gukana ugasanga M23 kabwa ati cira birarura rwose M23 yabakubiti yabahondagura bagatabaza niyo mpamvu ubona M23 tuvuga mu bijya besake sake rwose wazarendo nango CFDR na FARDC basubiranye na Sadeke barwanye batangira kurasa mu bice M23 iragarukira bakiza rwose nubwo kuba kiziza yitwaje kibandikazi kubita mu bitugu bikubise mu bitugu yirukanka bakarikorana bakirukanka wabonye ko bakoreye n'imbunda nyinshi niyo yahabwe n'abantu benshi cyane so rero South Africa nk'uko iri gukomeza kuza hano mu rest ya Congo na muri Congo nayo izi ko yatsinzwe ariko ni kwanga u Rwanda ku buhangare bwayo butakiri kukorerwa ko South Africa ni igihugu gikomeye hano muri Afurika ye akaba ari igihugu gikize gikize ngira ngo kimu bihugu bya mbere gifite tekinoloji gifite buri kimwe cyose ariko wa muntu we nta gisirikare kigira cyararangiye rwose wibuke no utaje Yesu Malema yaravuze ngo sandi efu mu ntabwo rwose yayiha no gucunga umurimo w'amashu ukubona ngo umurimo w'intoryi ngo kuko ntabwo ntagara abasirikare ahubwo ni abasirikare aho bararanye mu gisirikare cyabo cyamazwe no bita ANC nangwa se irya shyaka rya perezida Ramaphosa ngo niryo ngo ryanyuze igisirikare nta gisirikare kikiri igisirikare cyabagaho ari cya kera so rero niyo mpamvu ari ubwo South Africa iri gukomeza kureba forcinga izano muri resita ya Congo ariko izi kuri kurwana ku bidashoboka bitewe n'uko M23 bagiye bakubita ababaza ku mpande zose ko mu mezi arindwi bagiye kumara aha ngaha nta Sadeke yize byibuze isimbura na metero imwe ku ruhande rwa M23 ngo basuruke M23 agire inyuma ntabwo byigeze biba ahubwo baje batakaza ibikoresho byabo bikomeye baje bazana imbunda zabo zirasigara urabona ibifaru byose M23 yagiye ishwanyura byanze bikunze byari byinshi kandi bihenze rero nta nyungu nta n'ikintu kizima ngewe mbona baba barunguye FARDC cyangwa se ngo bungure leta ya Gisegeti rwose ahubwo habaye guhomba habayeho gutakaza byinshi habayeho gutakaza abaturage habayeho gutuma abaturage bakurwa mu byabo iyi Sadeke ubundi yaje guteza ibibazo ntabwo mbona na rimwe ko hari igisubizo yigeze ihereza Repubulika ya Demokarasi ya Congo nibyo nk'uko ubivuze byatumye M23 yubaka ubushongore nk'uko akagura n'umuzamahanga ngira ngo nibyo byatumye rero bita Benduke itavuga ati rwose ngo M23 ntabwo FARDC ishoboye kuko leta ya Congo yagiye hirya no hino yagiye mu bihugu bitandukanye gushaka amaboko ngira ngo twagutse n'abakozi bacu ko ubu tuvugana igoma hageze abaofisiye 50 bari gutegura ingabo za Chad aho zaza ingabo za Chad zizarukira zigera ku 2000 zigiye kuza muri Congo abakozi bacu ko Chad yasinye amasezerano na Repubulika ya Demokarasi ya Congo kugira ngo mu bufatanye mu bya gisirikare niyo mpamvu agiye kuza abasirikare bagera ku 2000 ba Chad ariko abo basirikare 2000 twabwiye abakozi bacu ko nabo bazajya bafata amafaranga 5,000 by'amadolari buri musirikare buri kwezi kandi ikizatunga abo basirikare yaba na administration yaba na kimwe cyose ku rwego rw'ibikoresho ku rwego rw'ubuvuzi ku rwego rw'imirire ku rwego buri bese department zose cyose cyane tanze itanze abasirikare ahubwo Congo ikazatanga izatunga izo ngabo ngira ngo no ku ruhande rwa Sadeke abasadekiye bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nabo batumwa kuri parte ya Kinshasa ntabwo bakora mukora musandugu yabo twajya ku ruhande rw'amawagena bakorwa ni leta ikora musandugu yayo twajya ku ruhande rwa Blackwater ni leta ikora ku ruhande kusandugu yayo wibuka rero ko leta ya Kinshasa yahuruje South Africa ngo yatewe bibahajya nibyo Habyarimana ahuruza Abafaransa n'Abazayirwa
ariko ntiyagira icyo bakoraho Kongo iragenda ihuruza South Africa barahurura baraza ihuruza Abamarwe barahurura baraza ihuruza Abatanzania barahurura baraza ihuruza Abarundi baraza ihuruza ngo abazungu bose bazi kurwana bitaba abagina bavuye mu bihugu bigiye bitandukanye by'Uburayi za Georgia ariko bose bumbuye muri wagena bakaba ari Abarusiya nabo baraza bakubitaho biranga iragenda ishaka ba burakawota bo muri Amerika y'Amajyepfo ntabwo ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahubwo ni muri Amerika na tse muri Amerika y'Amajyepfo muri aba burakawota muri abarwana cyane rwose nabo baraza kandi twibuke ko bari abantu nabo bagiye bakora igisirikare bakaba baritezi ariko kuko wa gisirikare wabaye ngira ngo bumva icyo bagiye bakora mu buzima bwabo bwose bakumva ko bajya bajya gutabara ahakomeye niyo mpamvu bagiye bashinga amakampani yabo bita burakawota nangwa se abawagene n'abagiye bahora mu gisirikare ndetse n'abandi bantu bagiye baza bakaba tureninga ariko ata bikitwa umutwa gisirikare gabo mugisha ni na leta y'ibyo bihugu niyo mpamvu ubona baza hirya no hino mu buryo gushaka ubuzima ngo se gushaka amafaranga guhangana ngo n'intambara ziri kubera no hirya hino erega buriya ibihugu by'amahanga ibihugu by'amahanga nka Amerika, Uburayi ndetse na Aziya biha agaciro umuntu uba waravuye mu gisirikare yavuye mu gisirikare akagira igitekerezo atanga baramushyigikira nukuba igihe bavuye mu gisirikare bakaba bakoze retirement bakagera mu rugo akasanga nta kindi kintu ari gukora ageze mu myaka 38 ntaragira ntari bushobore kujya ku ishuri ngo atangire ishuri yige ntari bushobore kugira ikindi kintu cyakora ubuzima bwe bwari ubwo gufata imbunda kudore ko babafata akabohereza muri za Afghanistan nkuko bakabafata akabohereza anga muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nkuko bagiye babohereza muri mu Rwanda ari turikwaze abo bose rero nta ntambara ibikanganye baba barabonye usibye kumva ko boherejwe muri nuza iyo rero batashye bashora bagera mu rugo babura icyo bakora noneho bakatangira bakajya guhura na mugenzi we bakaba babiri batatu bane batanu bamara guhura noneho bakajya imbere ya state bakavuga bati twebwe turashaka gukora uburyo bwa security kuko mu bihugu by'amahanga benshi bakora nka sekirite sibyo ko no mu Rwanda nabyo byaje barababo bita ngo nibarababonditsa nibarabaki baraba usanga bajya kwakira abantu ku muntu uza ku bibuga by'indege babahanzi na bouncer naho guterura abantu usanga barabyimbye ariko usanga ari abantu babashinzwe umutekano ariko mu mahanga ho bitabaza benshi babaye abasirikare kuko niwe benshi babaye si ukuvuga ngo baba barateruye nta muntu wabona warateruye ushobora kuvuga ngo aramusanga ku kabari ariko utubari twinshi mu mahanga ni ukuvuga ngo utwo tubari baba bafite abangaba babaye abasirikare akabagira abashinzwe sekiriti iyo babaye benshi rero bakora igurupe imwe bakagira igihe bakagira umwe ubatrena noneho agatangira kubagurisha nka mercenaire urumva rero ko yego abo bantu bose nicyo kiri gutuma irumva ko abantu bose bahuruye byabaye navuga ngo leta Kinshasa bari mpari ya leta Habyarimana yagiye ihuruza inkotanyi z'abateye kandi inkotanyi ari abana bari gusubira iwabo bagahurura amahanga bakaza abafaransa bakaza n'abandi bose abacada abantu byose ariko inkotanyi zikaramba zikabakubita inshuro kuko bari abana basubira iwabo rero ngira ngo ni ibintu byisubiyemo nyaboneka abakunzi bacu bakoresha subscribe bakoresha abari ariko ntabwo ndi kubona mu malike di bazamuke tujyane batange n'igitekerezo kandi ngira ngo ibitekerezo byabo birakenewe hano kuri Nyaruka TV kuko Nyaruka TV ni ugombe rwigendera so rero kuba South Africa ikomeza kuza kandi Abatanzania bakaza n'ibindi bihugu byatumye MV2 nangwa se intare za Sarangwe zibasha kubaka ubushongore n'ubukaka hano muri resite ya Congo kuko niyo mpamvu na Bentica bitabisubiyemo rwose ati ntabwo Congo izatsindiye intambara kuko MV2 ni igisirikare gikomeye cyane ni igisirikare cyubatse kuruta ibyo bihugu leta ya Kinshasa iri kugenda yitabaza kubanza kwifasha ati nta kindi kigomba kurangiza intambara yo muri Congo usibye imishyikirano n'ahandi by'intambara rwose ntabwo bashoboye kuko intare za Sango zahinuganije buri kimwe cyose ubwo bamwe muri Sarangwe Sarangwe boys buriya myaka 5 bamaze mu ishyamba n'indi myaka bagiye bamara mu buhungiro urumva ko ari imyaka ikomeye cyane ni imyaka ivuze byinshi ni imyaka bigiyemo byinshi ni imyaka bigiyemo kubabara bari gutegura umunezero wabo so rero niyo mpamvu uri kubona batari gukangwa n'aba South Africa bari kuza aba ba Burkina Faso nabo baraje barahari bita
Rakbe niko babita nabo bakaza bagakubitaho ariko impamvu ubona South Africa ikomeza kuza yasemeye hano mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Congo wibuke ko bananiwe no kurwanya ibyibe muri Cabo Delgado kandi ari ibihugu bya Sadeke byishyize hamwe no mu ntara yo muri Mozambique bitana ari machi nari tsipondia nari tsipondia ngira ngo ni muri Mozambique ariko barananiwe byebe rwose bibarusha imbaraga ariko ibona ashigutse tubatwara hari abagabo ubu batangiye kuva yako bari kuza hano muri Repubulika Demokarasi ya Congo so rero ni abantu bananiwe igihebe ubumva bazashobora intare zasaranga na mose emuventura akaba ari abana basure wabo barwana uburenganzira bwa indangagaciro zabo rero kubona South Africa ikomeza gusuka ibikoresho hano muri burasirazuba bwa Congo ni ukubera kurwana ku cyubahiro cyabo ariko wa muntu emuventura agifashe igikubita hasi kandi wibuke ko inyungu zose South Africa ibona muri Congo ni inyungu nyinshi cyane yaba mu bihe agaciro niyo iyacukura igatwara South Africa ikatwara itatumanya ikatwara Congo yamara kuyacukura ikatwara za muri South Africa buri kimwe cyose ndetse bakaba bari barabemereye n'ibihumbi byinshi bigiye bitandukanye hano muri Repubulika Demokarasi ya Congo ubundi nicyo gituma aba basadeke bakomeza kuzunguza umutwe muri burasirazuba bwa Congo ni ukubera ko bavuga bati n'ubundi cyatuzanye ntituragisoza reka dukomeze twisahurire reka dukomeze twifatire amabuye y'agaciro kuko ubundi kigaragara nyuma y'intambara azabaho ukuba Congo ari nkaho uyu mugabo agenda yigurisha kuko niba ayemeza akavuga ati azagaburira abasirikare bangana kuriya agakomeza akagenda atumira n'ibindi bihugu niko kandi yemeza ko azabagaburira burya harimo gutanga igihugu harimo kuzagera igihe igihugu kikananirwa kubishyura igihugu kigatera imbere kikajya hasi ku butaka kuko nk'uko niba bavuga bati bagiye gufata amahoteli bayashyiremo abasirikare b'abanyamahanga muri bwishyure ntacyo bari bwinjize bivuze gutakaza kuko ya hoteli yakagombye gukoreshwa n'abakerarugendo kandi ikindi cya kabiri igisirikare cyabo nacyo kiri guteshwa agaciro kiri kujya hasi ku butaka ibi rero kandi nta na resulta iyi Sadeke iri kuhereza ntuza Felix Kisegeti burya yakagombye kuba yarafashe umwanzuro nkuko yawufashe akavuga ati ingabo za yase nizisohoke muri Congo nabo rero yakagombye kuvuga ati musohoke hasigaye twirwane nkuko wazarenda igenda ibivuga iti abasadeki n'abaki bose musohoke twige twirwane nibyo nkuko yavuze ngo ingabo za yase nizisubire mu bihugu byabo kuko ko ingabo za yase zitaje zigiye kurwana ahubwo zaje zije kubahereza agahenge wagiyeho na CSF igihe kinini cyane kandi wibuke ko ingabo za yase ziri hano mu burasirazuba bwa Congo nta ntambara yari ihari intambara yarahagaze ndetse na emuventura ibasha kuyigira inyuma mu bice bitandukanye aribwo yavuye za mushaki za gicanga n'ahandi hose ikagenda ihava buhoro buhoro kugira ngo bashe kubahuza kubahiriza amasezerano ya Rwanda na Nairobi ndetse n'aya masezerano yagiye abereye aha i Bujumbura rero Sadeke yo nubwo irwana idatsinda ariko iragira hanyanya zikarwana yakomaho igasanga ni urutare rufunze nuko ariko ntabwo ntekereza ko FARDC itakwikorana na Sadeke kuko noneho bayikubita amanywa n'ijoro kuko Sadeke ifasha FARDC cyane so rero hano ku kibuga cy'indege i Goma hakaba hageze indege ebyiri za Antonov ubwo nivuga ngo indege ebyiri hari indege yari izanye abasirikare n'indi ndege yari izanye ibikoresho so ni ukuvuga ngo haje abamara bagera kuri 55 haza South Africa 600 nabo baje n'ibikoresho byabo ndetse haza n'izindi ndege ebyiri zari zizanye ibikoresho karundungura zo guhangana intare zasarambwe twavuga ko na za modoka zazakorewe mu gihugu cya Turukiya bya bifaru birimo air system y'ubwirinzi antimisile ibyo bimwe bikunda gukoreshwa ibiruta bimeze nk'abiri bya command post nabyo byatangiye gusesekara mu mujyi wa Goma ndetse ibindi byaje mu mujyi wa Butembo urumva ko hari imyiteguro ikomeye cyane ku ruhande rwa FARDC no ku ruhande rwa emuventura birumvikana ko kuba ibi bifaru bije ntabwo bije gukina ahubwo bije guhangana turave ahangaha twihutira muri Sud Kivu Sud Kivu rero naho muri teritwari ya Karehe hakaba hakomeje kuzamurwa ingabo nyinshi cyane bavuga bati tugomba guhagarika M23 ni mu gihe bafite ubwoba ko M23 igiye kuzamara gufata za Rubero na za Butembo igahita ikomereza ko Sud Kivu baravuga ko Sud Kivu mu by'ukuri
ari ahantu atari abaturage benshi bizabyorohe M23 kwihuta bitavugwa iri kugenda ifata ibi bice bya ntuza bya Side Kivu na Noro Kivu muri Side Kivu kuko ho ntago hatuwe nk'uko hatuwe muri Noro Kivu. Nibyo nibyo nk'uko byivuze muri territoire ya Karehe uziko mu veto yamaze kwinjirayo cyane Karehe hari ya rwose hari habarundi nawe waje kwiyinteresa cyane ari kwiyinteresa bakoze umukanda twebwe abakunzi bacu kuko muri iki cyumweru hageze batayo eshatu zigizwe z'abarundi zigizwe n'abasirikare 75,000 na batanu nibo baje urumva ko nabona abasirikare benshi bagizwe batayeshatu bakaba bashaka gufunga umukandara hariya rwose kugira ngo intare za salamu zibashe kwinjira muri Side Kivu. Hakaba hari abandi bo bitewe na bakorerabushake ngira ngo n'imbonerakure zigiye kuvanaho i Burundi nazo zavuye i Burundi babe zaho bita Kamanyora zishaka kuza gutera inturi abo bitu kugira ngo babashe guhangana intare za salamu. So rero kutukira aho ngaho bakaba bo bita General Israel wa FDLR uziko bose na wa autoprograme ngira ngo General wahoze atraininga aho bita za tambi na za gahera tuvugana na leta ya Kinshasa ikaba yamuhaye ibikoresho yaje ayoboye FDLR 600 nabo bamaze gupasinga mu gihugu cy'u Burundi bahoze bigira mu ntara ya Rumonge abo ngabo bose bakaba bageze haya muri teritwari ya Karehe kugira ngo babashe guhangana intare za salamu gukomeza gukomeza kuko ngira ngo na radio Okapi yatangaje ko muri teritwari ya Karehe M23 yashyizemo imbaraga nyinshi cyane ngo M23 mugiye guhangana muri teritwari ya Karehe niyo mpamvu ubona ko bose bazamutse muri ya misozo wa muntu ngo babashe guhangana n'intare za sarambwe ariko intare za sarambwe zibuke ko zifite n'umusozi wa Ndubaro wunamiye Minova n'ahandi hose wajya za Shanjo wajya za Rumbishi wajya n'ahandi hose intare za sarambwe nizo za pompo za kontorora wajya za Gasake wazajya za Kamatembe ya mbere na Kamatembe ya kabiri harakontororwa n'intare za sarambwe wajya hirya za Humure hose ni M23 igende ihakontorora. So rero kaba bafite ubwoba ko M23 igiye gukomeza muri Side Kivu niyo mpamvu uri kubona uwita Gerard de Brigade za Israel wa FDLR akubuse muri South Africa ariko aba FDLR bakaba bari bapasinze mu gihugu cy'u Burundi ngira ngo twababwira ko hari n'abandi ba FDLR bari bavuye kwigira baje bavuye kwigira mu gihugu cya South Africa bagiye kuri 200 bamaze kwiyunga ngo kuko baze ku rwego rwa communication ku rwego rwo kurwara kandi bakaba bakoresha ururimi rw'ikinyarwanda ko bazi ko nayo mu vetera ngo ikoresha ururimi rw'ikinyarwanda rero kandi wagiye gufunga umukandara hariya wafatanyije n'abarundi inyuma yaho akaba ari abatanzaniya twebwe ko abatanzaniya bari ku airport ikavumu ku kibuga cy'indege bakaba barazanye indege ebyiri za rukubutere ngo indege zavuye muri Turukiya akaba ari bazazikoresha akaba indege zahambaye cyane zifite tekinoloji zifite ikoranabuhanga zasabisire zirinda kandi zintervana ku rugamba abasirikare yaba ibikoresho na kimwe cyose urumva ko n'indege ze ku rwego rw'ejo zikaba zikoreshwa n'abatanzaniya hakaba hari indege za migi ebyiri izi ndege za migi ebyiri ni indege zakorewe mu gihugu cy'u Faransa cyangwa se mu gihugu cy'u Burusiya kuko izi ndege zakorewe mu gihugu cy'u Burusiya na Pluton na Mumbabarire zakorewe mu gihugu cy'u Burusiya ni zimwe zajya zikora no guta Sikoyi 25 zikoreshwa mu gihugu cy'u Burusiya bagenda barushaho kuvugurura kuko ni indege zajya zikorwa muri za 75 izindi ni za 80 tukakubusa ko Sikoyi 25 yakozwe igihumbi kimwe 981 mu kwezi kwa gatanu tariki 25 z'uwo mwaka niyo mpamvu yahise ijya ku isoko bahita rero Sikoyi 25 urumva ko yitiwe itariki yaho urumva ko indege zigiye zikuze cyane ko bagenda bazirenovera cyangwa se bazivugurura rero nizo zihariya muri Site Kivu ikavumwe zikabamo cyane ariko cyane zikaba zikuze hari abapurakota bagiye kujya bazikoresha twabwira abakunzi bacu ko n'abapurakota baje hariya kugira ngo n'abarimu mu bijyanye n'intambara niba bari gutwara indege ndetse bari kuyobora n'urugamba ndetse bikaba byateye n'urunturuntu muri FARDC kuko abawagina bari kugenda barusha leta ijambo nangwa se FARDC ijambo mu gihugu cyabo kuko baje bitaba abantu z'abainterineri babo nangwa se abarimu
mu wabo ibintambara turemwe cyari mu mwamwe twigise ubyo intambara zirwana tubigisha ubyo bagusa drone tubigisha ubyo barwanisha drone tubigisha ubyo barwanisha indege ndetse baparanoye n'urugamba ku mirongo migari urugamba ariko FARDC ntabwo kubyumva neza ukwete rwose muvuye aho ngaho rwo president secretary bashize ku ibere wibuke ko n'abamurinda ndetse n'abamwescotinga nabona ba patriota bamwe bavuye muri Amerika y'Epfo urumva ko habaye gutesha agaciro k'igisirikare cya FARDC nabo bakabatumvikanyeho neza ariko imyiteguro ikaba igeze kure wa muntu we ariko nubwo intare za Salamu zigenda zibakubita ababaza ntawe warazisubiza inyuma kuko intare za Salamu zamaze kubaka icyo bita ubushongore n'ubukaka ku ruhando mpuzamahanga. Reka rero tubwire abadukurikira rwose bari mu bihugu bitandukanye gukora subscribe na comment zanyu tuba tuzikeneye kandi reka dusuhuze bari muri za state zitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, haba muri Kentucky, haba muri Idaho, haba muri za Texas, hose za Caroline du Nord n'ahandi hose. Reka rwose tubabwira ati igitondo cyiza ku bamaze kubyuka, ariko ubu ngubu bo bamaze kugera ku masaha ya nimugoroba, benshi bari hafi mu masaha moya cyangwa se saa mbiri za nimugoroba bagana mu buriri. Reka tubasuhuze, dusuhuze n'abanyafurika bagenzi bacu baba muri Congo nyirizina, hari abadukurikiye bari mu mujyi wa Kinshasa n'abari mu mujyi wa Goma. Reka tubabwira ati yambu umukomere cyane abari muri Chad namwe na Malawi, tubabwira ati amakuru yanyu abadukurikira aba mu bihugu bitandukanye, yaba mu Bushinwa, yaba muri Aziya muri rusange. Reka tubabwire ngo rwose amakuru yacu kuri Nyaruka TV ni amakuru tuba twasesenguye, ni amakuru tuba twinjiye mu mizi. Rero reka duse n'abinjira ngo Kabundi n'uwo bita Muhima ngo babaye abajyanama ba Mados. Nibyo tukiri aho ngaho nk'uko ubivuze ngira ngo abakunzi bacu hirya rwose badukurikiye nko muri Leta Zunze za Amerika ni saa sita z'ijoro, kuko ngira ngo atari saa sita ari saa moya z'ijoro, bambe ni saa sita z'ijoro, ariko nyaboneka aho bari mu makampani buzi ko abantu benshi muri Amerika bakunda gukora nijoro rwose, abishyiriye ekuteri mu matwi bari muri kampani rwose, ariko bakaba bari kugenda bakaba barinjiye mu muryango mugari wa Nyaruka TV rwose nabo tubateye yambo. Nk'uko ubivuze Jean Dominicain Kabundi Innocent akaba yabaye umujyanama wa Jenerali Majoro Muhima, ariko numva Jenerali Majoro Muhima nawe ni Jenerali de Brigade, akaba afatanyije no gutanga Mados Akiri. Niyo mwita Mados Akiri, bakaba rero Kabundi akomeje kugirwa icyizere, akaba yabaye umujyanama wa Muhima na Mados Akiri mu bijyanye n'urugamba ruri kubera hano muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Twakubisa ko bita Muhima avukana za Bweramana rwose, akaba arivuga muri ya teritwari ya nduba ari teritwari ya Karehe iyo avuka, naho akaba rero Kabundi rwose ayaba akomeje kuba umujyanama mu bijyanye n'umutekano, mu bijyanye n'urugamba hano muri este ya Kongo. Ariko urumva ko kuba akomeje kubagira biragaragara ko aba bose bavuguri, kuko nka Mados amakuru dufite nuko ni umundanda ari kuvugura ururimi rw'Ikinyarwanda, washyiraho n'uza Kabundi nawe akaba nawe avuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Aba bose rero bisobanuye ko n'uwo Muhima we ndashobora kuba avuga ururimi rw'Ikinyarwanda, bivuze ko Leta Gisegeti iri gukoresha abo bose bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda kubera ko ikeka kandi nizeye ko no muri M23 abenshi biganjemo ari abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Rero abashatse ko kugira ngo wenda abavuga ururimi rumwe barwane basubiranemo, niyo sisiteme mbona wenda yabakunze kugenda akoresha. Nibyo nk'uko ubivuze ni ukuvuga ngo urabona hano ko muri ya Kongo yabaye M23 abana bavuka hariya kandi bari kurwana basubiye iwabo nangwa se bisubiza indangagaciro bambuwe na Leta ya Kinshasa. Rero Leta ya Kinshasa ikoresha nabo abavuka hariya, bavuga ati rwose nabo baraziranye kuko bose ni mu bice bose bagiye bavuka bo bagiye bakoreramo. Iyo mpamvu uri gufata abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse niyo batanaruvuga ariko akaba akomoka muri ya Kongo, niyo igindi bazana nka bariya bamuhima n'abandi bakoresha iswere cyane ariko na baswahili niko babita, nubwo bagereriya rwose bakavuga ngo ntago leta ibemera burya kubazana, si ukuba ari uko bazi urugamba cyane, niko bumva ko bazagira ishyaka kubera intambara iri kubera mu bice by'iwabo, bakabazana ati
bazatuma bazarinda baza bazatuma batonye bayumvamo noneho ntabwo ikipfa kuzana ba bandi bakaba bakatanga umuzi kubitaho ngo kuko babonye ko bamaze gushira hano mu burasirazuba bwa Congo berekazana abarokotse abave abavuka hano mu burasirazuba bwa Congo kugira ngo bashe guhangana na bene wabo bavukana kose baba bazanye burya nibwo baba bavuga igiswahili nangwa se bavuga ikindande ariko bose baba muri resita ya Congo kandi Congo ikaba bavuga ati intambara ziri kubera iwanyu noneho mu mujyi imbere mujye guhangana iwanyu kugira ngo bashe gusubiza intare za sarambe inyuma rero nta rupfu ngo kuko ngo rwamuntu kugira ngo ikomeze igere jenerali de brigade inosa kawundi mujye umujyanama ni ukuvuga ngo babonye ko yafatanyije nabo bita Chiko bikanga yagiye yaraje biranga bati tre biranga bazana aho bita Bruno biranga bazamona n'abandi biranga so rero akaba umuti none abari gukoresha arwira ngo bazane abakomoka muri se ya Kongo kugira ngo babashe guhangana na bene wabo nabo bazi strategy bazi bicaka bya hariya nango se amahira ya hariya babashe kuhaza kugira ngo babashe guhangana n'intare za sangwe none bizarushe gukumvika abazarendo kuko barabazarendo rwose nabo babaye intwari ikomeye ku butegetsi bwa Kinshasa kugira ngo zari benshi kuko bazumva tete mwene wacu yaje muhima natwe tugomba kwinjira kugira ngo tujye kurwana igihugu bose bitabona kurwana igihugu rero kugira ngo baze bafashe FARDC guhangana n'intare za sarambwe birumvikana ni nabyo bituma agenda azana ba mayanga n'abandi bakajya kurwana mu bice bakomokamo iyi rero akaba ari tekinike n'ubundi bakomeje kugenda bakoresha reka rero tunabwire koko abakunzi ba Nyaruka TV gukora subscribe kuko ni cyo kintu cy'ingenzi kugira ngo twinjire mu muryango mugari w'abakunzi ba Nyaruka TV ari nako kandi tubararikira rwose gukora share kugira na commentaire ushobora kwandika hano ubu ngubu turi live ukandika ukagira commentaire utugezaho cyangwa se ibyo byose ni ibintu tubasaba nk'abakunzi ba Nyaruka TV kuba twakugira ngo twi advancing twihute cyane tugere tuve ku 2022 twinjire ku 2023 dukomeze tugenda nicyo nicyo tubasaba rwose niyo nkunga tubakeneyeho ni inkunga kandi ikomeye ni iby'agaciro kugira ngo tubone tuzamuka tujye imbere biduha kuraje biduha gukomeza kumva ko tugomba gukorana umurava hanyuma natwe tukagenda tukinjira mu makuru atandukanye hirya no hino kugira ngo noneho tuyabagezeho nibyo rwose turashimira abakunzi bacu bakomeze binjiye mu muryango mugari wa Nyaruka TV kuko Nyaruka TV ni ubukombe bwigendera kuko Nyaruka TV nta handi wasanga inkuru nk'izi ngizi zicukumbuye nta handi usanga twakoze operation na no celebration ni hano kuri Nyaruka TV ndetse tukigira no kuri tele ko mirongo mugari y'urugamba kuko tujyaho kubera mwebwe tujyaho kubera inkunga yanyu niyo mpamvu tujyaho kugira ngo rwose mumenye amakuru yaramutse mu burasirazuba bwa Congo hari benshi bari ku migabane itandukanye bategeye hano muri Congo rero nka Nyaruka TV rwose yabiteye imboni ikava ngo reka yigiye kuri frontline ihatunda mikoro rwose irebe biri kubera ku mirongo migari y'urugamba kugira ngo yose kusangiza abakunzi bacu rwose ba Nyaruka TV ndetse irusheho no kugenda bakumbuza mu bihugu byabo cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse n'abandi bantu rwose babumva Nyaruka TV rwose bazindura mu zindi ndimi bakayumva Nyaruka TV ni ubukombe bwigendera rwose nicyo bigaragara rero ko tubashimiye rwose mukore nyaboneka subscribe mukore share mukore like no ku zindi platform mubaho kugira ngo tubashe kubera ubukombe bwigendera rwose tukaba tubashimiye nka Nyaruka TV rwose reka rero tubabwire ngo amakuru yacu ni menshi kandi amakuru yacu ni akagaruka acawa.